Ariko bro, wowe ubundi reka mbanze nkubaze, ubu i Kigali jya ko ntabyumva. Tuza bro, tuza. Ariko iki kintu uzi ibintu cyankoreye? You are Wowe. my brother. I know bro, ndabizi. You know. None se ibi bintu, ibyo cyankoreye urabizi wowe? Man, hano byemeze. Uzi ibiceri namutakajeho bro? Uzi ibiceri umuntu namutakajeho ampamagara buri munsi ngo nyina ararwaye, ngo ari mu bitaro, ngo arwaye amakanseri? Drifting through the city lights, your shadow by my side all night. Every step we take, it's clear. Destiny has brought us here. Through the storms, we laughed and cried. Hands intertwined, we never hide. No need for words when heart. Oui, je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup. Witeguye gute kuba ngiye kuzana inshuti yanjye? Ni iby'agaciro, buri inshuti yawe nyine yimenye. Ninakubura njye menya aho mubariza. Very Ese soon. nkunda cyane. Baby, ndagukunda pe. Mbwira ikintu Ndagukunda. kimwe. Yeah. Ni uko iriba ry'urukundo narifuye umutima wanjye, ari nawe uzaryoga. Utangiye bya bintu byawe cyane. Mfite amatsiko yo kureba inshuti yawe kabisa. Ni Oh. inshuti nkeya nyine unyereka. Ngira ngo ni umwana mwiza, ni inshuti yanjye. Nagombaga kumukwereka, nagombaga kumuguperezanta kugira ngo wenda ubone ko nta n'isoni bintera kubona. Wasanga bigutera isoni ahubwo ukanjijisha. Unyereke inshuti zawe kugira ngo mbyemere. No babe. Aho nyine igihe tumaranye kirabaye pe, kirabaye, ndakwizeye kandi. Oui. Yeah. Hano hantu wahabona gute? Cyo ni heza, ibaze ko ntari mpazi. Wari urazi? N'imyaka maze muri ino Kigali. Ibaze rero ko aha ngaha mugonzi heza nzakujyana. Eh. Aha niho navuga haciriritse. Oya. Wow. Zuba mpishiwe byinshi. Byinshi cyane, byinshi. Bo guhura nanjye ni ingenzi, kandi uzagira ibihe byiza, uzabona ko ni inshuti nziza kandi naje nkenewe mu buzima bwawe. Ntabwo uri inshuti yanjye, uri umukunzi wanjye. Icyo kintu ujye ucyibuka. Really? Yeah. Be nari ntegereje. Twari dutegeranyije twese, ariko bavuga. Yeah, no. Mwah. Okay, nizere ko nitugera ku nshuti yanjye ukayibona uri bube proud. Yeah. Ntari bisheri. Nta kibazo. Habi. Nkunda ukuntu uri icyana cyiza gusa. Ntari bisheri wanjye. Hands intertwined, we never hide. No need for words when hearts align. In your eyes, I see the sign. Just uri why? No. Kubera iki? Uramuzi baby? Tuza, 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 tuza. Mbere na mbere banshye umutima wanjye. Ubaye iki? Muraziranye? Ni musaza wawe? Vuga, ni musaza wawe? Se bébé, kuki bino bintu bikoze basi? Nta kintu nzi muri ibyo, gusa icyo nzi ni uko nangiye kwereka inshuti yanjye. Dusubire mu rugo basi. No. No, dusubire Banza mu ubone inshuti yanjye basi. Kubera icyo nshobora guhura n'ibintu nk'ibi kweli? Chérie, ndimo ndakubaza, niki ubaye? Icyo urarwaye? Ndumva nshaka kwicara. Ntushaka kwicara? Wari urwaye se nkaba ntari mbizi? Ufite ikihe kibazo? Mbwira chérie, mbwira. Tujye mu rugo basi. Kubera iki chérie? Banza umbwire ubaye iki? Inshuti yawe tuzaba duhura. Ugize ikihe kibazo? Wambwiye? Okay, basi tugende. Okay. Tujye mu rugo. Kubera icyo ushaka mu rugo? Ntabwo twagenda tutabonanye n'inshuti yanjye. Naje kwereka inshuti yanjye umukunzi wanjye. Chérie, ndagukunda. Nimba unkunda, ntabwo ari ngombwa ngo unyereke abantu bose. Ariko ntabwo dushobora gukomeza gukundana abantu batakuzi, chérie. Ntabwo nguhisha, ndi proud yawe. Okay, you understand? Tugende uhumura, chérie, nta kibazo. Kandi humura, ntugire ikibazo, sibyo? Ese muziranye? Umuntu muziranye? Ngo? Ako bro, nawe koko man, nk'umuvandimwe. Ariko ibintu ndi kubona hano ni ibiki? Njye ndashaka kumenya ibyo ari byo ahubwo. Bro, jyewe Mbese ndaza. None se uyu nguyu niwe chérie wawe? Wambwiye wagomba kunyereka? Yes. Ego kuma. Ariko ibintu biri muri iyi Kigali none. What? Bro, nawe nizera se? Nakoze iki? Hmm? Nakoze iki? Ese ugiye kumbwira ko ntabyo uzi? Nta kintu na kimwe nzi, man. Ntabwo ubizi ko ari we mukunzi wanjye nakubwiraga se? Ese bébé, bimeze bite ubundi? Wagikubita ubushyi. Ni uko musigaye mugenda mutuvangavanga. Aho n'ikinsobanurire se. Uretse, uretse. Iki? Reka kuvuga. Bro, banza ureke, man, banza ureke. No. Tudaserera Tuvuga tudapfuza. nabi. Eh? Uretse kuvuga nabi. Sobanura ahubwo, man, ugiye ntabwo ndi Donc njye kubyumva. nje kukwereka umukunzi wanjye. Sinzi impamvu urimo uramutuka. Sinzi impamvu akubona akikanga. Ahubwo mwembi mwasobanurira ikibazo kiri hagati yabo. Bro, reka nkubwize ukuri. Sibyo? Wenda ndabona uri umugabo uri kumva. Ndabona nta n'amakuru ufite ahubwo jye buriya. Nta makuru mfite jyewe aka- Gikora nta makuru ufite. Ntayo, ntayo. Uyu niwe mukobwa najyaga nkubwira, wa mukobwa w'inzobe nakubwiraga nagutakiraga, ufite amaguru y'ibitesi Subiramo n'ibyo izina. byose. Witwa nde? Witwa Rosine, man. Rosine? Uyu niwe Rosine nakubwira. Rosine? Eh. Hanyuma wambwira ko witwa nde? Ese ko kitavuga? Repeat again. Bro, reka nkwereke. Iki kintu ndakikubitira. Rindi ruzure. Babarira, ntubyivangemo, nkikubitire jyewe. Wagiceka nk'urushyi uhora tuvangavanga n'umuvandimwe w'Imana. Uyu ni inshuti yanjye magara. Uyu muntu mufitanye amahe, iyihe relationship? Muravukana, muri inshuti? Rosine ninde? Ngira ngo twaranavuganye kuri telefone. Bro, ese ko mbona utabyumva, man? Nta kintu ndi kumva. Uyu niwe Mama. mukunzi nakubwiye, man, kuko mbona wagira ngo nta makuru ufite. Si wundi ubaye? Ese ko utari kudusobanurira, ubundi bimeze bite? Kutadusobanurira. Basi uretse kumutera ubwoba. Bro, ariko uzi umwanya mba nataye, uzi umwanya namutakaje wowe? Tumaranye imyaka 6, bro. Ndashaka kumubaza ikintu kimwe. Uyu muntu uramuzi? Uramuzi? Hari ikintu kidasanzwe muziranye? Reba, man, reba ngaho, ndebere, man, ndebere, man. Hari Ndebera. ikintu kidasanzwe Ndebera ngo aba muziranyeho? girlfriend dufite b'iyi minsi. Hari ikintu kidasanzwe muziranyeho? Ntabwo n'isaha ndumva Ariko ikibazo bro, cyawe. wowe ubundi reka mbanze nkubaze, ubu i Kigali ijya ko ntabyumva. Tuza, bro, tuza. Ariko iki kintu uzi ibintu cyankoreye? You are Wowe. my brother. I know, bro, ndabizi. You know. None se ibi bintu ibyo cyankoreye urabizi wowe? Man, hano byemeze. Uzi ibiceri namutakajeho, bro? Uzi ibiceri umuntu namutakajeho ampamagara buri munsi ngo nyina ararwaye, ngo ari mu bitaro, ngo arwaye kanseri? Okay, noneho ngengeze aho bindenze. Mushake ikindi kintu mukora. Bro, ntabwo ndi kubyumva, ahubwo wagira ngo uri no kwijijisha. Ugiye kumbwira ko ibi bintu utabizi? Nta kintu mbiziho. None se uyu muntu wundi mupfana iki gihe? Mumbwire ngeze njye mu amakuru afatika, sindi kumva ngo iki. Musobanurire bino bintu. Bro, uvuze ngo nde? No, ntabwo ndi Uyu ni chérie kubyumva. wawe? Chérie. Ariko se uri umubundi? Oya, mbwiza ukuri, ibisatsi mbikure, uyu muntu ninde? No, uretse, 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 wirwana basi. No. Easy. Genda gake, genda gake kandi tuzi. Mwana, ntabwo wabyumva, man, uzi amafaranga namuhaye? Ariko mpereza telefone yanjye vuba vuba, hita uyizana, mpereza. No. Mpereza Wait, se. wait, wait. Bro, utabyivangamo, nkakwereka nawe, nakwereka. Ibi ngibi mfite kubikemura. Ute? Mfite kubikemura. Uramurira amafaranga yose yantwaye? Kubikemura. Amafaranga yose Mfite afite kubikemura. Urayariha? Icyaba icyo ari cyo cyose nijye wamuzanye. Urayandika? Nijye wamuzanye. Urandi amafaranga Hano yose ubwo yarazi yandiye? ko uje guhura nawe, aje guhura nawe. Okay, nijye wamuzanye. Icyaba icyo ari cyo cyose ndabikemura, okay, kandi mu murongo mwiza. Brother, ndakubashye Ba umugabo. kuko ari wowe, ariko Umugabo. gitwara, Imana, twara. Umugabo, Twara. umugabo, umugabo. Aho nzagufatira wowe. Genda, genda, genda. Baby, mbabarira bazi. Kuri iyi nshuro urambwira iki? Mbabarira pe. Kuri iyi nshuro urambwira iki? Baby, mbabarira, mbabarira, nubwo namubeshyaga ariko niwe nkunda, ni ukuri ndagukunda. Nyuma y'uko umubeshye biriya byose, hanyuma agiye harakurikiraho iki? Ntabwo uri bumbeshye? Kuki abagore mutajya mushyira mu gaciro? Baby, nabikoze kubera impamvu zanjye, mbabarira, ntabwo nzongera. Nzi imvune byamuteye, nzi icyo byamusabye, nzi icyo yakoze ku bwa buri kimwe, ku bwawe, ku bwa byose, kugira ngo arebe ko yagushimisha. Chéri, ndabyumva. Ntabwo nari nzi ko yararaga amajoro akuvuga, kurota avuga wowe. Nyine ndabyumva. Can you imagine umukobwa mwiza nkawe? Kandi nanjye uyu munota ndumva ntafite kukurekura. Chéri, mbabarira basi. Shwane n'umuvandimwe, shwane nawe. Ngaho ngira inama. Shwane n'umuvandimwe, shwane nawe. Ngira inama. Basi mbabarira, mbabarira, ndabihindura. Ese koko mama we yararwaye? Buri munsi ni no, yakuraga amafaranga kuri banki, buri munsi ajya haramushira, agera n'ubwo nawe atangira kusaba yanjye nk'aya mahanga, arimo arafasha inshuti ye ntari nanakumenya. Baby, please. Ese koko yararwaye? Oya. Kubera iki wabikoraga? Kubera iki? Ndimo ndakubaza. Ndeba mu maso, ndeba mu maso. Wabikoraga kubera iki? Numvaga nkeneye amafaranga gusa. Ukamubeshya urukundo. Jya uzambeshya ibingana iki? Bimbwire mbimenye. Ntabwo Basi ndebe aho nzakubeshya, mbyandika. Chéri. Ntabwo nzakubeshya. Nunambeshya si Ntabwo ntibizambabaza. nzakubeshya. Kuko jye nanakwiyahura cyangwa nkakugongesha imodoka. Ntabwo nshobora, mbabarira. Urandeba mu maso? Urimo urandeba mu maso uko ndeba? Basi ndigira ku makosa yanjye. Ntabwo uzigera umbeshya na rimwe muri ubu buzima? Ntabwo nzakubeshya, chéri, mbabarira. Nizere ko utazigera umbabaza. Uransezeranyije? Yego. Uransezeranyije? Yego. Uransezeranyije? Ntuzigera umbeshya. Ntuzatinyuka ngo umbabarize umutima. Sinzi ikintu nagukorera. Nzakubeshya. Hands intertwined, we never hide. No need for words when hearts align.